Mwongeye kwirirwa, uyu munsi ngiye kubereka uburyo ushobora gushyiraho videwo kuri channel yawe ya YouTube. Ni kuri channel yacu n'ubundi ni gute twigiraho ibyo twakora kuri YouTube, uko YouTube ikora, uko ushobora gushyiraho videwo, uko wabona abantu bagukurikira. Iyi channel rero izajya ikomeza kugenda ibigisha, ibereka uko YouTube ikora kugira ngo wenda bibafashe, kuko YouTube ni imwe muri moteur de recherche zigezweho kuri iyi si, kuko igitandukaniyeho n'izindi nka za Google, yo ifite amavidewo abasha kukwigisha ibintu ubireba uko bikorwa. Kugira ngo rero wauploadinge videwo yawe kuri YouTube, iyo ugezeho hano urabona button ndi gukoraho hano yanditseho upload. Iyo uclickitse kuri upload bakujyana ku buryo ushobora kujya noneho gushakisha videwo yawe ushaka kuuploadinga. Iyo uclickitse kuri iyi button ubundi barakubwira ngo "Select files to upload", waclickaho ukajya gushaka aho videwo yawe ibitse. Iyo noneho uyiclickitseho, ya videwo yawe iratangira ikauploadinga. Nk'uko mubibona rero hano irimo iragenda yauploadinga, ubu nigera ku 100 iraza kuba irangiye. Igikurikiraho rero uhita ujya hano ugaclicka kuri publish, videwo yawe noneho ukaba waza ukayisanga kuri YouTube channel yawe, ubundi ukayisharinga, ukayireba, cyangwa se n'abandi bantu yaba abagukurikira bakaba baza bakayireba. Iyo yamaze kuba uploaded rero ujya kuri channel yawe, cyangwa se ugukurikiye ushaka kureba videwo yawe ashobora kujya muri search akayibona, ariko nawe uraza ugasanga ya videwo yawe ngiyi yamaze kuba uploaded. Iyo yamaze kuba uploaded rero uclicka kuri publish, videwo yawe ukaza ukayisanga mu mavidewo yawe asanzwe ushobora gufungura ukaba wareba. Ntabwo tugiye kuyireba uyu munsi, ni videwo ikaze abakiriya banjye ku yindi channel ya company yitwa Archive Media Center, ari nayo nyiri iyi channel ya Nigute, izajya ibigisha uburyo wakora ibintu kuri YouTube. Ubu rero icyo tubonye uburyo ushobora kuuploadinga videwo yawe. Ujya kuri YouTube, ukajya kuri upload, ugaclicka upload, ugashakisha videwo yawe, ukayifungura ikauploadinga, yamara kuuploadinga ugapublishinga, wamara gupublishinga ukayisanga mu mavidewo yawe. Murakoze cyane.